usunezeza turuhuka imirimo tubwirwa n'ijuru niwo mucyo umurika uva ku Mwami Imana utuzanira amahoro sabato nziza zose utuzanira amahoro sabato nziza yawe zisabato mazuramye uwo Mwami wabwiye intumwa zaturindira ubugingo nitwe twicisha bugufi dukorera umukiza tuzajanwa ku isoko y'amazi y'ubugingo utuzanira amahoro sabato nziza zose utuzanira amahoro sabato nziza twishime twese turirimbire Yesu inshuti yacu nziza. Bonjour, je m'appelle Ali, je suis dépanneur électrique chez SNCF. inshuti bakundwa bagira kuramutsa mu izina ry'Umwami wacu Yesu dufashe aka kanya ko kongera ngo tuganire ku ijambo ry'Imana aho twari twasukiye bushize ubwo ndavuga kiriya gice twatangiye aho tugiye kureba ubuhanuzi bwirengagijwe ubwo buhanuzi ndavuga ngo bwirengagijwe no kuvuga ngo uriya mucyo uri kuri ya karita y'823 iya karita twabonye yuko yabaye ikigeragezo cyatumye bamwe banga gukomeza ngo bajye mu mucyo wa Kristo ubutumwa bw'amarayika wa kabiri ubwo ndavuga ubutumwa bw'amarayika batatu twatangiye kwigira hamwe niba nababwiye ko twagomba gufata akanya ko kugira ngo tuzasuzume neza buriya butumwa dufata akanya gahagije kuko hari umugambi yuko buri wese agomba kugira icyemezo afata ku buzima bwe ni ukuvuga ngo kwemera ubutumwa bw'amarayika wa mbere tuvuga ngo twahe Imana tuyihimbaze kubera icyo gucira abantu urubanza gisohoye ahubwo ni ukuvuga ngo ni kwemera gutangira urwo rugendo tugomba ko tugiye gutera intambwe ya kabiri tujya mu nzira yo kwezwa kugira ngo igihe cy'urubanza nacyo tukinjiremo dushyirweho ikimenyetso cy'Imana ihoraho maze dushobore imbere y'urubanza tugaragare ko tubayabere twejejwe Kristo abe aduvanyeho umugayo wari wose. Ibyo rero biradufasha kugira ngo tubone neza yuko isabato twitegura mu ijuru iyo sabato twitegura mu ijuru ariyo nyine twazahura n'Umwami wacu ubwo kuvuga ngo byasaba yuko twaba twamanje kugira bote twamaze kuburyo mu cyo cyo kwezwa noneho twashyizweho n'ikimenyetso cy'Imana bityo noneho tukagaragara ko turabakiranutse. Ngibyo rero noneho impamvu nashatse kwigisha nuko nababwiye bushize ndagira ngo iki kintu ngo tubaze gusobanukirwa neza n'uwo mucyo wanzwe umucyo wirengagijwe uwo mucyo wari udufitiye akamaro uwo mucyo uri kuri ya karita y'843
ubwo birazadusaba ko kugira ngo abazaba baragishidikanya nibura ko rwose bizaba ari cyo gihe cyaba bafite cyo kugira ngo bafate umwanzuro wo kuva mu nyigisho z'ibinyoma ahubwo bagende mu ukuri ku ijambo ry'Imana. Rero rero ko dutangira dubanze dushyire mu maboko y'Imana kugira ngo abamarayika batube hafi badufashe kumva ibi byigwa. Namwe aho muri ndabona bamwe muri kumurikira kuri Facebook, Imana igumye ko hafi kandi namwe bakomeze mureke bifata akanya twese hamwe dutabaza abamarayika bo mu ijuru batube hafi kugira ngo dushobore gusobanukirwa n'iri jambo tugiye kurebera hamwe n'umutima ngende twereka. Data twese uri mu ijuru, izina ryawe rihimbazwe, uhabwe icyubahiro mu mitima yacu, uhabwe icyubahiro mu mpande zose aho abagaragu bawe bagomba gukora umurimo kugira ngo umucyo utugezaho nawe ushobore kugera mu mitima ya buri wese. Turagusaba Data kugira muri aka kanya ubwo tugiye kubumbura ijambo ryawe, utube hafi kugira ngo abamarayika bawe bashobore kuducyahira umubi ushobora gukoresha uburyo bwose bwo kugira ngo adusahure cyangwa se aturangaze, maze ijambo ryawe ntirigire umwanya, ntirigire umumaro mu mutima yacu. Turakwinginga Data ngo utubere umurinzi ukomeye, utube hafi kandi utegure imitima y'abakirira ijambo ryawe, yarabakurikira ikigwa uyu mwanya, arabazagikurikira mu bihe biri imbere, nabo mwami bose bazabona imigisha kuri wowe uri mu ijuru, niwe ushobora kubafungura n'ubuzi ibyo bakeneye. Ibyo byose mwami ugumye kubibaha kandi ubongerere mu izina ry'umwami wacu Yesu ndagusaba nkwinginga, amen. Ubuhanuzi rero tugiye kurebera hamwe ubuhanuzi bwa Daniyeli, kuko nabwiye ko tugitangira mu kigo twabonye ko ibyerekeranye n'inzira y'agakiza, niho naberekaga ko yuko ziriya nzira ebyiri tubona, inzira iri tubona muri Matayo igice cya 7:13 batwereka inzira ebyiri. Twabonye ko hari iriya nzira Kristo atuyoboramo kandi iyo nzira iramurikiwe, nizo mpamvu tudashobora kuyoba. Nyuma twaje kubona yuko mu bibazo byari bikombe Adamu yari afite kuba yakwibaza ku by'agakiza Imana ari muhaye byo kumubwira ko azabona umucunguzi. Hari ibibazo bibiri twabonye ko yagomba kuba afite kuba yakwibaza. Ikibazo kimwe cyari cyo kuvuga ngo mbese uwo mucunguzi azancungura gute. Twaje kubona yuko ukigwa dufite mu buturo bwera, ihema ry'Imana. Muri bere kigwa twabonye cy'ubuturo bwera, twabonye ko kirakigwa cyari cyo cyerekana umurimo Kristo agomba kudukorera kugira ngo adukize, tuyobore muri iyo nzira y'agakiza, uburyo dushobora kudukiza icyaha. Ikindi kibazo twabonye ko yari afite kuba yakwibaza cyari cyo kubaza ngo mbese azaza ryari, uko kuvuga ngo azaza ryari, cyangwa se n'ibindi bibazo birebana byose n'uwo murimo Kristo yagomba kudukorera, cyangwa se umurimo azawukora ryari, uyu n'uyu azawukora ryari. Ni ukuvuga ngo ikibazo cyose kirebana n'igihe. Twaje kubona yuko ubuhanuzi bwa Daniyeli aribwo budufasha gusubiza icyo kibazo, kuko aribwo bugenda butwereka aho tugeze. Ni ukuvuga ngo bugenda muri iyo nzira turi kugendamo. Twabonye ko ubuhanuzi bwa Daniyeli bubari n'imbago iri ku nzira tugenda, aho tugenda tuvuga tuti tugeze aha n'aha, tuhamenya kubera ko tuba turi kureba ibimenyetso cyangwa se ubuhanuzi bwa Daniyeli turi kubusobanukirwa, tukamenya aho tugeze. Ni muri ubwo buryo rero nongera kugaruka kuri ibintu bikomeye cyane, yuko abanguriya mucyo wiriya kuri ya karita y'843 murabona kiriya gihe cyari kigeze. Ni ukuvuga ngo abanzi buriya mucyo nabo byabagora kugira ngo bashobore kuba basobanukirwa aho bari ubu ngubu, cyangwa se ngo bashobore kuba banabwira abantu bati turaha n'aha. None iki gihe aho gikomereye nuko noneho abo babuzaga abandi kwakira uwo mucyo, nuko ari abantu bari mu myanya yo kuvuga ngo ni abayobozi. Noneho abayobozi tukibaza, noneho mbese abayobozi bayobora abantu gute ahantu batareba, nabo batareba aho bajya batahazi? Mbese babagenda mu nzira bataza bari kugana? Mbese bahabwirwa n'iki niba birengagije ubuhanuzi bwa Daniyeli? Ubwo buhanuzi buri kugenda butwereka aho tugeze. Twabonye ko kandi ubuhanuzi bwa Daniyeli n'ibyahishuwe nyine bigendera hamwe, ari bikoze ubutumwa bumwe.
ni ukuvuga ngo igihe abantu birengagije akarita y'igihumbi magana munani mirongo ine na gatatu, iriya karita iriho umucyo w'ubuhanuzi bwa Daniyeli n'ibyahishuwe, ntabwo bashobora kuba basobanukirwa n'aho bageze ubu ngubu. Nta nubwo bashobora kuba babwira abantu bati dore aho tugeze, nyaboneka igihe kirakurangira. Ni ukuvuga ngo icyo bakora ni ukushyeshyenga abantu nyine, bakababwira ibyo bashaka bishimira, kuko twabonye yuko mu gihe cya nyuma tuzaba turimo amagambo tubona mu rwa kabiri rwa Timoteyo igice cya 4 kuri murongo wa mbere, batubwira ko ngo abantu ngo baza batakishimira inyigisho nzima, ahubwo ngo bishakira ibyo bararikiye. Ibyo rero bikaba aribyo bituma n'ubundi wari umutego Satani aba yateze, none ugatuma abantu kugeza n'ubu benshi baraguye muri icyo kintu cyo kwirebera bibanezeza, n'ibireba ibihuye n'ibyo bararikiye, bakumva bafite umudendezo. Ariko ndagira ngo mbahamirize neza mbabwira yuko akaga kari imbere yacu, igihe tudashobora kuba turi kumenya aho turi kugana, cyangwa tutari kureba aho tugeze mu ntambara turimo, kuko twabonye ko iriya nzira n'ubundi tugendamo y'umucyo. Ijambo ry'Imana nongera gatubwira ko ngo ubwami bw'Imana buratwaranirwa kandi ngo intwarane zibugishanyamo imbaraga. Ni ukuvuga ngo hari intambara turimo turi kurwanayo. Izo ntambara tugenda turwana nazo nizo nanone tugiye kureba tukurikiranye mu butumwa bwa Daniyeli. Ni uko ubwo buhanuzi niyo butanzwe bugiye kugenda butwereka aha ibintu, uburyo iyi si igiye kuzayoborwa, iyi si turimo, iyi ntambara turimo muri iyi si, uburyo bigiye kuzagenda bikurikirana kurinda isi irangira. Ni ukuvuga ngo muri ibyo bintu byose Imana batweretse, ibitweretse nk'itorero, kugira ngo dushobore kuba twasobanukirwa n'ingorane ziri imbere yacu. Ibyo nimusoma mu byahishuwe ku gice cyaho cya 5 n'ubwo tuzabibona, niwe watubwira ibyerekeye n'ibimenyetso 7. Ibyo bimenyetso 7 ari ibigenda bitwereka amateka y'iyi si. Nubwo tuvuze amateka y'iyi si, ubwo tuba tugiye kubona nanone yuko amami cyangwa se ubutegetsi bwo kuri iyi si nabwo baba bufite umwanya mu mateka y'isi, mukura ko azarangira. Ndetse ayo mateka y'isi ugasanga n'ubundi afite aho ahuriye n'ay'itorero. Noneho tugasanga none mu byahishuwe tubona hano tubwira iby'amatorero 7. Ayo matorero 7 nanone bikaba ari ibihe 7 itorero ry'Imana rizanyuramo. Ni ukuvuga ngo Imana itanze umucyo ku byerekeranye n'itorero ry'Imana, iraribwiye ati dore uko ibintu bigiye kuzagenda, dore uko muzaba mumeze, igiye kugenda itwereka uburyo ibihe 7 itorero ry'Imana rizanyuramo kurinda Kristo agaruka. Ni ukuvuga ngo tuhawe umuburo w'ukuntu ibintu tugomba kuba twakwitondera. Twabona turi guhengama, twabona hari ahantu biri tukavuga ati ariko batubwiye ko muri iki ijambo ry'Imana ritubwira ko mu gihe nk'iki ngiki dore ko ibintu bizabyifashe. Mbese twisuzume turebe niba koko tutahengamye, tutaguye muri bya kibazo twari cy'Imana yaratubwiye kizaba kiriho. Ndagira ngo muribuka neza yuko ubushize ninababwiye ku byerekeye n'itorero rya 5, n'itorero ryarebanaga n'abareba Protestanti, bari muri uriya mucyo w'ubugorozi bwa Luteri bwayo mu kinyejana cya 16. Bariya bagorozi bari bariho muri kiriya gihe. Twabonye yuko bariya bagorozi ngo Imana mu byo tubwira ngo byuko itorero ry'Imana na ry'Imana babanje kuribura ko rizaba rimeze. Twabonye yuko bariya bantu ngo Imana ngo yabarebaga ngo yabonaga ngo ari intumbi, ngo nubwo bavuga ngo bafite izina ry'uko bariho, ngo ariko ngo babaga ari iki, ngo babaga ari intumbi. Ikababwira ngo noneho ngo muri bakeya muri mwebwe bo batanduje imyenda yabo, abo ngabo bazagira bate, nibo bazagera nanjye. Ni ukuvuga ngo icyo gihe ibyo ngibyo Imana yabivuze mbere. Noneho icyo gihe kigeze, abantu b'Imana bagombaga gutangira kureba bakavuga ati ariko ubwo ibintu bimeze gutya, biratwereka yuko dufite ikibazo. Noneho ubwo reka duharanire kuba muri babandi bakeya batagize bate, batanduje imyenda yabo, abo ngabo bashobora kugerana na Kristo, bagakomeza na Kristo. Abo twabonye ko nanone aribo bahabwa buriya butumwa bwa marayika wa mbere, ngo mwubahe Imana muyihimbaze kuko igihe cyo gucira urubanza igisohoye.
aribyo byabaga biri kugira ngo noneho abo bantu bitwaga ngo bari mu ijambo ry'Imana bongere bafungura amaso yabo neza, noneho bavuge bati koko cya gihe cyageze, noneho bongere barebe mu byanditswe. Ariho twabonye ko uriya mucyo, uriya mugaragu w'Imana wakoze ubutumwa marayika wa mbere Imana yari yahagurukije Mirere, ko buriya butumwa ari kubusobanukirwa n'akavuga ati koko igihe cyageze. Ngaho rero noneho aho nshaka kugira ngo tubihuze neza nuko aya mateka tugiye kureba muri Daniyeli agiye kutwereka n'ubundi ukuntu amami y'isi cyangwa se ubutegetsi bwo kuri iyi si nabwo buzagenda bukurikirana. Ubu ni ukuvuga ngo dufite ku ruhande rumwe itorero ry'Imana rihawe ukuntu bizagenda rikurikirana, kuko tubwira ibimenyetso tubona muri mu byahishuwe icyo gice cya 5, ukuntu ibimenyetso bizagenda ibyo bimenyetso 7 batubwira. Ibyo ngibyo bikaba ari amateka y'iyi si ukuntu azagenda akurikirana. Noneho tukongera tukabona yuko iby'itorero nanone tugubye amatorero 7, nabwo itorero ryo rifite umucyo ukuntu itorero rizaba ryifashe. Uko itorero rizaba ryifashe ngo turi kureba za nzira 2 nanone, uko abantu mu nzira bazaba bari mu nzira y'itorero ry'Imana ukuntu bazaba bifashe, n'abandi nanone bazaba bari mu by'iyi si cyangwa se uko iyi si nayo izaba itegetse ko izaba imeze, nabyo amateka yayo nayo agize ate turayahawe kurinda tugeza isi irangira. Mureke rero twongere twibukiranye gatoya yuko ubwoko bw'Imana muri kiriya gihe bajyanwaga i Babuloni bari bajyanyweyo kubera iki? Kubera ko bari barinangiye, bari barashatse gukora ibigirwamana byabo, ndetse bari ibyo bigirwamana nibyo baravanye za Babuloni, ariko arizo nyigisho bahavanye. Imana ishima yuko bagera bate ati mujye kureba ibyo mwashakaga, noneho nyuma yaho ingaruka zabyo nyine namwe muzazibona, muzabona ko mwakoze mwihemukiye. Aho bageze i Babuloni twabonye yuko hari abana bari 4, ubwo Daniyeli na bagenzi be 3 bajyanywe ibwami, barigishwa, bagaragaza ko rwose ari abahanga Imana igumya kubakoreramo. Twarangirije y'ahantu batubwira yuko abo bari abaha Daniyeli rwose yari umuhanga cyane, kuko yashoboraga gusobanukirwa gusabana n'Imana. Twabonye yuko ngo avuga ko atashaka kwiyanduza ngo yanduzwe n'ibyo bintu yari asanze by'aho bya Babuloni. Ni ukuvuga ngo yari agiye guhagararira ukuri, kwa kuri yigishwa cy'uri umwana, kwa kuri yari agiye kuguhagararira hehe muri ayo mahanga yari arimo i Babuloni. Murumva ko ntabwo ari ibintu biba byoroshye ku byacu kwa kimuntu, ariko ni ukuvuga ngo abagiye gushika amavuga ati ntabwo nshobora kwiyanduza, ntabwo nshobora kwanduzwa. We abamaze avuga ati inzira yacu tugendamo ngiye, dore inzira, dore umucyo Imana tuyaye nguyu, dore umucyo tugiye kugendamo. Ngaho rero aho ikibazo cyari kikomereye nanone nuko amahanga yose bose bari bari aho ngaho. Ni ukuvuga ngo ubwami bw'i Babuloni yari amahanga akomeye cyane, amahanga y'isi ategeka isi yose, ariko ibyo bakoraga byose ni ukuvuga ngo we yaravuze ati njye ngiye guhagarara ukuri. Kandi twibuke yuko nanone aho yari avuye iwabo bajya kumujyanaho iminyago yari ari muri bake cyane, nanone nabo bari baranze kwiyanduza, barashikamye ku ijambo ry'Imana, ndetse bumvaga imiburo bariya abahanuzi babaga barababwiye. Bari abahanuzi navuga nka Yeremiya, Ezekiyeli, ndetse imiburo yari yaratanzwe rwose ku buryo bugaragara, ariko abantu bamwe bakinangira. Ni ukuvuga ngo hari harimo bake cyane, abo bake bemera kugenda mu nzira y'umucyo. Abo ngabo nibo n'ubundi bari bajya mu Babuloni bagishikamye, ariko hari n'abandi nabo bari bagiye kugira ngo bagomba kwigirayo amasomo kugira ngo basobanukirwe nuko nibyo gukorera ikigirwamana koko ingaruka zabyo. Twihuse gato rero murabona yuko ubwo urwo rubyiruko bari aho bari bakoraga ibwami, twabonye ko aho twarangirije nuko ngo bari babonye Imana yarabonye yuko nako umwami yari yabonye ko ari abahanga cyane, none ibaha akazi ko gukora ku ngoro y'umwami, yo gukora mu nzu y'umwami. Reka turebe rero gatoya noneho bagonde banababwira yenda abantu bagafata Bibiliya zanyu, kuko tugiye kureba kiriya gice cya 2 gusa cyonyine, ntabwo kuko
turarebamo imirongo nako turagisoma cyose tukirangiza kugira kuko byaba byiza kuko ariho mu itangiriro ryabyo tugasobanukirwa neza n'iryo shingiro ariko turagerageza kugendamo gahoro wenda noneho bizadufashe kuzakomeza n'ibindi bice bizakurikiraho ubwo tugiye gutangira amateka y'ukuntu y'iyi si Imana twabonye ko ubwo ngubwo noneho yari imaze gukoresha Nebukadineza umunyamahanga noneho mbere ibyo yitabazaga mbere itorero ryayo karibwira ko noneho icyo byari bimaze kugera itorero ryayo ryari ritakigenda mu mucyo noneho ubwo ubutumwa bwari bugiye bwari bumaze kujya kuri abo banyamahanga hari uburyo bagiye kuzabwitwaraho ayo mpamvu reka rero turebe gatoya turebe ubuhanuzi bwa Daniyeli ubuhanuzi bwa Daniyeli ku gice cya kabiri abari kumurikira kuri Zoom muzabona ko ari dakwenda n'abandi muzabibona nyuma ndabiboherereza nk'uko bisanzwe turabona ko hari ishusho y'ikira statue cyangwa se ikibumbano icyo kibumbano nicyo tugiye kwigaho murabona ukuntu Imana iri kwitwigisha ntabwo itanga ubutumwa ku buryo bikomereye abantu benshi kubyumva ahubwo ibitanga mu buryo bworoshye cyane ahangaha harabona ko igiye gukoresha igishushanyo cyangwa se ikibumbano gishobora noneho gishyira mu ishusho y'umuntu ku buryo bwavuze ngenda byibeshaho ndavuga ngo ni ukuvuga ngo iyo tuba turi kujyana no mu nzira cyangwa se ni ukuvuga ngo nzi ko mfite umuntu mpagaze mfite umutwe mfite igihimba mfite amatako mfite amaguru n'amano ni ukuvuga ngo aha muri iki kibumbano cyangwa muri iki gishushanyo Imana igiye kuduha ubutumwa ndibwira ko ntabwo mbese uwamara gusobanukirwa ubu ngubu hari aho yaba agenda kujya kwirirwa ajya gusoma handi ko buri gihe cyose yavuga ati kiriya bibi bishatse kuvuga ibi ngibi bishatse kuvuga ibi bishatse kuvuga Imana iduha ubutumwa mu buryo bworoshye cyane ngo kugira ngo aho twaba turi hose tudashobora kuba twavuga ngo hari ibyo tutari kubona cyangwa oya byose bigomba kuba bibonekera buri muntu wese uko yaba afite ubumenyi uko yaba ameze kose reka rero turebe gato ko bimeze uko Daniyeli ku gice cyaho cya kabiri hari ubundi bose twarize kunene nababwiye amagambo atubwira ko ngo igice cya kabiri ni urufatiro rw'igihe cy'ubuhanuzi tuzabibona neza ariko niko twigira imbere turabibona tuzabibona kugira tubibona Daniyeli igice cya kabiri ni rwo rugiye kuba urufatiro rw'igihe cya gihanuzi niba mwibuka neza kuri cya kigwa nabanyinize kunyuramo cyari imyaka 2300 iriya karita naberekaga y'uruhererekane rw'ubuhanuzi bw'imyaka 2300 rwa ruhererekane nababwiye ko ruhererekane nababwiye ko n'ubundi yari uburyo ngenda nashatse gukora iriya karita nk'imfashanyigisho ariko byose n'ubundi ni ubutumwa n'ubundi buri kuri ya karita y'1843 dore ko muri igice cya Daniyeli uko bitubona nuko kwiga ngo twari twabonye ko kwiga ibyahishuwe biyobora ubwenge bw'abantu ku buhanuzi bwa Daniyeli kandi ibyo bitabo byombi bigatanga amabwiriza y'ingirakamaro Imana yahaye abantu yerekeye ibizaba ku iherezo ry'amateka y'isi. Mwibuke ko twiye gusoma amagambo ari mu byahishuwe ku gice cyawo cya mbere umurongo wa mbere, twabonye ko ari ibyahishuwe na Yesu Kristo, iby'Imana yamuhereye kugira ngo yereke imbata ze ibikwiriye kubaho vuba, maze nawe agatuma marayika we nawe akabimenyesha imbata ye Yohana. Yohana nawe akaba wanditse iki? Wanditse ibyahishuwe.
mbibukije neza ni uko ibyahishuwe byanditswe mu myaka ishyira ijana, ni muri iki gihe mu myaka iri gushyira hafi ijana. Ubwo nibwo ibyahishuwe, nibwo umucyo w'ibyahishuwe watanzwe. Nakongera kwibutsa ko Yohana niwe mu ntumwa niwe wari usigaye mbese mu ntumwa ziriya Kristo yakoranye nazo, yabanye nazo. Abandi bose bari barapfuye, we rero niwe wari usigaye wenyine, ariko Imana ariko nawe yari babanje gushaka kumwica, ariko kubera ko Imana yari igifite undi murimo igomba kumuha kumushinga, yamukijije ubugome bwose bashaka kumukorera. Noneho bigeze muri myaka ijana nibwo imuhebura butumwa. Aha ngaha turi kubona ko nyine ngo iri kwerekana iki, igiye kwerekana uko bizaba kurinda isi irangira. Noneho turaza kubona ko nanone muri Daniyeli ku gice cyaho cya 2 ku murongo wa 28, Daniyeli hari amagambo abwira umwami, amubwira ko ngo mu ijuru hariho Imana ihishura ibihishwe, kandi niyo yeretse umwami Nebukadineza ibizaba mu bihe bizaza. Muri iriya myaka hafi, ubwo muri iriya myaka ya muri 584 aho ngaho, mbere y'ivuka rya Kristo, mbere y'ivuka rya Yesu, nibwo noneho n'Imana nayo aho ngaho ihishura ibihishwe, yahishuriye Nebukadineza, imwereka ibizaba mu bihe bigiye kuzakurikiraho. Nibwo tugiye kubireba mu mwanya, niho tugiye kureba. Ukuvuga ngo hari ibintu Nebukadineza yari yeretswe, iby'Imana yari imuhishuriye, imweretse ibigiye kuzabaho. Aha ngaha turi kubona nanone yuko Yesu nawe yahawe ibyo agomba kubwira imbata ze, ubwo mu myaka ishyira ijana, nyuma mu myaka ijana. Ibindi byabaye mu myaka hafi hafi ya 600 nyine, ubwo muri 585 bishobora kuba hafi, nuko ntabwo bibaze neza, ariko ni muri icyo gihe urumva ko ibi byabitanzwe icyo gihe. Nibyo nanone Yesu nanone yeretswe, kugira ngo yahishuriwe kugira ngo bwire imbata ze ibigiye kuzakurikira, ukuntu bigiye kuzakurikira. Ntihandi bitwereka ko nanone ko nyine Daniyeli n'ibyahishuwe bigenda byuzuza, ibyahishuwe biza kurushaho kuzuza ibya Daniyeli. Nuko ariko tukabona ko nanone ibyahishuwe byo birumva ko biri kurebana n'iki, birarebana n'itorero rya Gikristo, kuko ubwo no kuvuga ngo Kristo aho yatangiranye n'itorero rye ry'intumwa, ubwo n'ibindi byakurikiyeho. Nibyo tubona buriya mucyo nyine batubwira ubutumwa, batubwira bya natangiriyeho, batubwira ibyarira amatorero 7, ariyo gutwereka ibihe 7 itorero ry'Imana riba rigiye kunyuramo. Ubwo no kuvuga ngo aha ngaha kuri dufite taburo igaragara neza, itwereka ukuntu ibintu bigiye kuzagenda kurinda isi irangira. Mu gice nk'uko garutse gato muri cya gice cya mbere cyatwereka ukuntu bajyanywe i Babuloni, twari twabonye yuko mu mwaka wa 606 cyangwa se 607, Daniyeli ibi nabirambwiye nabasobanura yuko impamvu imyaka mbese ari hanini biba bitewe n'ababyanditse bitari guhura neza. Impamvu bitari guhura neza, umwe akavuga muri 606 undi 607, biba byatewe n'uko hari bamwe baba bafashe umwaka mu ntangiriro yawo, hari abandi none bawufashe mu iherezo ryayo. Ni ukuvuga ngo kuko akenshi bavuga ngo ni ku ngoma y'umwami, noneho kugira ngo bafate igihe yatangiriye, agafata ingingo umwaka we wari urangiye ari ku ngoma. Hari n'undi bo bifashe we akabifata noneho mu gihe yatangiriye ajya ku ngoma, ubwo ugasanga noneho iyo myaka nyine igiye gusanga inyurana gatoya. Hari n'ahandi muzagenda mubibona rimwe na rimwe mu mibare imwe n'imwe, bitewe nanone yuko burya abatanga amateka cyangwa se bitewe na karandiriye nanone bakoresheje, iyo ngengabihe bakoresheje ziba zitari guhura. Ariko ibyo nta kiba bitwaye cyane ku butumwa tuba tugomba kumva. Iyo myaka yo nta kibijijinganyijeho cyane, cyangwa uko tuba tugomba kumenya ko hari igihe runaka ibyo bintu nk'iyo byabaye.
ku guhanguka rero kwa Yerusalemu muri uwo mwaka 606 cyangwa 607, ari naho nabonye hari bavuga 605, ariko twe dufate ko muri uwo mwaka ntacyo bitwaye. Nuko muri uko guhanguka kwabo twabonye yuko umwami wa abami batatu ba nyuma ari uwitwa Yehoyakimu, we yaraye igihe Nebukadineza yaraje kuba yarabateye uko we ngo yicishije bugufi, noneho ariko bategekwa kujya atanga amaturo, agahita amaturo i Babuloni. Mu kwicisha bugufi bituma agira atajyana muri Babuloni nawe nk'umunyago ako kanya. Noneho ku ngoma yakurikiyeho umuhungu we Yehoyakini, nibwo ibikoresho byera byo mu rusengero rw'Imana byajyanywe i Babuloni, mu ngoro z'i Babuloni, aho ngaho basengera ibigirwamana. Impamvu ikintu nshatse kukigarukaho nari ndi kugira ngo dusobanukirwe yuko nk'uko nari nabwiye ko bariya kujyana i Babuloni byabaye inshuro 3. ubwo ni ukugira ngo ryahame nagize kubabwira ryerekeye 1, 2, 3 tujye twumva impamvu zabyo. Tuzanabigarukaho tujya kwiga ubutumwa bw'amarayika wa 2. Ndagira ngo mbereke ko kuri inshuro ya 2 aribwo noneho ibikoresho byera byo mu rusengero rw'Imana byajyanywe i Babuloni. Ni ku nshuro kangahe? Ku nshuro ya 2. Tuzirikane ko ibyo byabaye ku nshuro ya 2, tuzabona impamvu zabyo. Kandi aha ngaha twongera tuzirikane urumva ko ni ibikoresho byera byo mu rusengero rw'Imana. Ibi ngibi nabyo ibikoresho byera byo mu rusengero rw'Imana tuzabona byabyo mu bindi tujya mu gice cyaho cya 5, tuzandumva nzabigerageza kubivugaho gatoya mu guhanguka kwa Babuloni. Muri uko guhanguka kwa Babuloni, ibi byera by'Imana byari biri kugira bate, byari byatangiye kujya byari birushaho guteshwa agaciro, ndetse mu buryo bwo gusa nk'abari gutuka Imana. Ibyo nabyo tuzabibonaho. Noneho ku nshuro ya 3 Yerusalemu nibwo yongeye kugotwa, ubwo hari ku ngoma witwa Sedekiya. Uwo Sedekiya noneho we yagerageje guhunga mu ijoro, ariko biba imfabusa, arafatwa we n'ibyegera bye. Ubwo uwo mwami bahita bamutwika amaso, ahita bimpumyi gutyo, ajyanwa i Babuloni ari impumyi, apfa ari impumyi. Aha ngaha harimo ibyo nakwita mu Gifaransa bavuga ko ari symbole. Harimo ibintu ibimenyetso bizagerageza kuzasobanukirwa nyuma, ariko reka tuba tubifashe gutya gusa kugira ngo neshatse kugira ngo mwongere mwibuke yuko ibintu nabwiye inshuro 3 kujyana mu inshuro 3. None naha kuri uyu wagiyanye ari impumyi muri kiriya gihe cy'umwijima, kandi agashaka kugenda nijoro, ntabwo bifite icyo bisobanura. Bifite icyo bisobanura, ntabwo tubireberaho aka kanya. Tuzabibona uko tuzagenda twigira imbere, nuko tuzagenda tubihuza n'ubutumwa bw'abamarayika 3, tuzabibona neza kugira ngo umuntu ajyanwe ari impumyi. Ariko mbaye nkaho ndi kubacira amariga gatoya, tuzabona yuko itorero rya nyuma ryitwa Laodikiya, iryo torero naryo ribwirwa ko ngo ari iki, ngo ni impumyi. Kandi igihe cy'umwijima turimo, tuvuga ko ari mu ijoro, tukongera tukagihuza yuko n'ubundi Kristo azatubwira ko azasanga ari mu ijoro, tuzasanga abantu ngo baragize bate, nabo barataye ukuri, bazaba ari mu ijoro. Aha ngaha niyo magambo tubona muri Luka igice cya 18 ku murongo wa 8 batubwira ngo mbese Kristo ntagaruka ngo azasanga gukiranuka gukiri mu isi. Ibi tuzagira umwanya wo kuzabihuza, reka tuba turekeye aha ngaha gusa no kugira ngo mbatera ayo matsiko gato yo kuzabibona, ibintu tuzabibone, tuzabashaho kwibona neza. Noneho icyo tubona nuko ngo Yerusalemu yaraje gusenyuka, yarasenyutse nyine muri icyo gihe. Nyine ubwo bari batewe ku nshuro ya 3 basenyutse, batewe ku nshuro ya 3 nibwo urusengero rwasenyutse, nibwo n'abandi bari basigaye bose bajyanwa umunyage, ubwo
ubwoko bw'Imana iteka ryabo rirarangiye burundu, noneho mbese ibyo bashakaga barabibonye, ingaruka z'ibyo bakoze barazibonye. Uku kurangira cyangwa se gusenyuka gusenyuka kwa Yerusalemu, mwibuka ko nababwiye yuko ibi nabyo tugomba kubihuza n'iki? Tugomba kubihuza no gusenyuka kwa Yerusalemu byabaye mu mwaka wa 70. none uko gusenyuka kwa muri 70, iyo dusomeye muri Matayo 24, Kristo nakatubwira yuko ngo ukurangira kw'isi nako ngo kuzaba komeza. Kurimuka kwa Yerusalemu kwari ishusho y'ukuntu na isi zarimbuka. Ni ukuvuga ngo biriya byabaye i Babuloni turi kubyigiraho uyu munsi, ariko nibyo n'undi bizaba, nibyo bizaba. Uko gusenyuka kwa Yerusalemu nibwo niyo ari ishusho yabyo. Noneho dukurikiye neza ku ishusho yacu bushe twabonye, nanone twari twabonye muri ya myaka urwo ruhererekane rwabyo ko Babuloni nayo yari yarahawe imyaka 70 kuva muri 609, ubwo Nebukadineza yatsindaga Abasiriya, ubwami bwa Ashuri, noneho agatangira gutegeka isi yose nawe. Muri iyo isi ngo isi yari icyo gihe nyine ntabwo arigeze aho hose tufite ubu ngubu, ariko icyo gihe n'uvuga ngo niwe wategekaga amami yose, bose bari baramuyobotse, yarabategekaga bose. Muri ya 609 muri kiriya gihe bahawe imyaka 70, nabo ingoma yabo y'i Babuloni yagombaga guhanguka. Ibyo tuzabona muri Daniel ku gice cya 5. Muri uko guhanguka kwa Babuloni, ubutumwa bwa marayika wa 2 nitutangira kubwirwa baratubwira ngo iraguye Babuloni. Kandi nongera mwibutse ko ubwo butumwa tubona byahishuwe, ndavuga ko umucyo watanzwe guhera mu myaka 100, hafi mu myaka ishyira hafi 100. Ubwo twakwibaza impamvu Imana yari kubwira Yohana kandi mubwira ngo ngo nibizaba mu gihe kandi twabonye ko ubutumwa ngo bizaba, none kabiri kumubwira ngo iraguye Babuloni. Iyo Babuloni ivugwa ni yiga, none se niriya yahangutse muri iriya myaka ya 538 cyangwa 39 mbere y'ivuka rya Kristo? Ntabwo byaba ari byo, ahubwo ni ukuvuga ko nanone nk'uko nari mbabwiye byo guhangwa kwa Yerusalemu kwabaye kuri kimwe cyaragiye cyane Nebukadineza mukongera mu mwaka wa 70, ni nako ni Babuloni nayo iyo tuzabona mu butumwa bwa marayika wa 2 tuzatangirana. Nuko guhangwa kwa Babuloni, iyo Babuloni ntabwo ari ahubwo ni ukuvuga ko guhangwa kwa Babuloni kwabaye kuri kiragiye iriya Babuloni ya Nebukadineza ijya guhanguka. Nabwo harimo ikibyigo cyangwa se n'ishusho, ni uburyo tugomba gusobanukirwa n'ukuntu Babuloni nanone yo mu gihe cya nyuma izahanguka. Iyo Babuloni yo mu gihe cya nyuma ubwo rero tuzabona ubusobanuro. Ntabwo niba mbishaka kubivuga umwanya ko nabyo bari gutwara umwanya munini, ahubwo rero tuzabona icyo gihe. Urabona ko bari bahaye imyaka 70, ariko igitangaje nuko nanone n'ubwoko bw'Imana nanone bwari bwarajyanywe i Babuloni, nabwo bwari bwarahawe iki? Bwahawe nabwo imyaka 70 kugira ngo bushobore kuba bwasubira i Yerusalemu, kujya kongera gusana inkike z'i Yerusalemu, kongera gusana aho ibyara by'Imana byari biri, bakongera bagasubaka kujya kubaka urusengero rw'Imana rwa runini rwagombaga aho rwagomba kuba kugira ngo rutegure ubwoko bw'Isirayeli, kuko ubuhanuzi bwagombaga gusohora yuko Kristo yagombaga kuvukira i Yerusalemu, aho yagombaga kuvukira i Betelehemu, noneho akaba umwami nanone i Yerusalemu mu rusengero. Urwo rusengero rwari bazamwakira. Noneho twibuke ko ubwo ngubwo baba bagiye gusoza iki? Baba bagiye gusoza cya bwa buhanuzi Imana yari yaravuze kuva kera cyane kose, bya bundi bya Adamu yabaga ahora avuga ati uwo mwami nzamubona ryari,
noneho byari bigiye kugira bate, bari bagiye kumwereka igihe koko agomba kubona uwo mucunguzi. Uko kuva i Babuloni, ubwo bajyanywe i Babuloni ariko bahabwa imyaka 70. Iyo myaka kuva muri 607 kugera muri 537 mbere y'ivuka rya Yesu. Ubwo hari imyaka 70, aho niho bahawe itegeko rya mbere bemerera kujya gusubira iwabo i Yerusalemu. Ahangaha ntabwo bagiye kurusha mbajyana ibintu, nuko nanone bongeye kuzahabwa n'indi tegeko rya kabiri, kuko umuceri wose ntabwo ariko bagiye, ahubwo hari bamwe bagiye icyo gihe, harimo uwitwa Zorobabeli na Yosuwa, abo nibo bagiye. Ariko nyuma yaho bongeye kongera kuzahabwa nanone n'indi tegeko rituma bashobora kuba basubiye bakongera bakagenda, abandi bakagenda. Abo ngabo nabari wewe n'utwa Ezira mu cyari kimujyanye, mwumve ko yaragiye ku nshuro kangahe, yaragiye ku nshuro ya kabiri. Kuri iyo nshuro ya kabiri yaragiye gusubizaho iki, agiye gusubizaho ibicaniro no gutangira byo kongera gusenga Imana yabo. Mwumve ko ni ku nshuro kangahe, ni ku nshuro ya kabiri. Ubutumwa bwa marayika wa kabiri tuzareba nabwo tuzagera tubuhuza aho ngaho. Mwibuka ko kuri wa wundi kuri kwa kundi kubajyana i Babuloni nanone ni ku nshuro ya kabiri ibyera by'Imana byagize bate, byasibanzwe, byajyanywe i Babuloni bakajyanwa mu ngoro z'ibigirwamana. Hongeye kuzana irindi tegeko rya gatatu. Iryo tegeko rya gatatu niryo ryari ryo rya nyuma, no ryatumaga ryahagana none ubwoko bw'Isirayeli bwose kugenda. Abari abanyuma batari baragiye n'icyo gihe bagomba kugenda bose, aho tuzayibona mu gihe cyabyo kigeze. Ubwo nagira muri makeya dushobora kubona iyo taburo, dushobora gusobanukirwa naho turi kugana ubu ngubu. Reka rero twihuse gatoya turebe ukuntu ibintu byarabigomba kurangira, ukuntu twari twabonye ubushize nyine ko nyuma y'imyaka 3 babigishwa b'abasore bari kwigishwa, uko abasore uko bari bane, Imana yabahaye kujijuka no kuba abahanga mu byo bigishwa no mu by'ubwenge. Ubwo muri Daniel igice cya 2:17 no turi kusoma, yababaye abahanga mu byo bigishwa no mu by'ubwenge. Ariko Daniel yagiraga ubwenge bwo kumenya ibyerekanwa byose no gusobanurira inzozi. Nuko iyo minsi yo kubazana yategetswe n'umwami Nebukadineza ishize, umutware w'inkone ajya kubamurikira. Bahagaze umwami aganira nabo, ariko mu bandi bose ntihabonetse uhwanye na Daniel na Ananiya na Mishayeli na Azariya. Nicyo cyatumye abagira abakozi be mu ijambo ryose ry'ubwenge no kumenya icyo umwami yababazaga. Yabonaga barusha abakonikoni n'abapfumu bose bari mu gihugu cye cyose inshuro 10. Nuko Daniel agomaho ageza ku mwaka wa mbere w'umwami Kuro ari ku ngoma. Ubwo tubonye uko abandi nabanegeze kubibabwiraho. Reka noneho turebera kuri icyo cya kabiri dutangiye, aho tugiye kureba uburyo izo nzozi z'umwami. Nuko mu mwaka wa kabiri umwami Nebukadineza akiri ku ngoma yarose inzozi, nuko ahagarika umutima ntiyarushya agoheka. Umwami aherako ategeka ko bahamagara abakonikoni n'abapfumu n'abashitsi n'abakarudaya bo ngo baze kubwira umwami ibyo yarose. Nuko baza bitabye umwami. Umwami arababwira ati, narose inzozi, umutima wanjye uhagarikwa no gushaka kubizimenya. Nuko abakarudaya baherako babwira umwami mu rurimi rw'Urunyarameya bati, Nyagasani uhoraho iteka ryose, rotorera abagaragu bawe izo nzozi tubone uko dusobanura impamvu zazo.
nuko umwami asubiza abakarudaya ati nazibagiwe. Kumva ikibazo ngiye kirakomeye. Umwami ari kubwira babona musobanurira inzozi, ariko kandi izo nzozi nawe yazibagiwe. Nuko nimutazimbwira ngo muzisobanurire, muzatemagurwa kandi ingo zanyu zizahindurwa nk'ibyavu. Ariko nimumbwira izo nzozi, nzabagororera mbahe impano n'icyubahiro cyinshi. Nuko ngaho nimumbwira izo nzozi nuko zisobanurwa. Ibintu by'Imana ntabwo biba, ndongera kubereka kugira ngo turebe uko Imana, ibintu by'Imana niyo ibyiyoborera. Ahangaha naho itanze ikibazo kigiye gukomerera bose. Umwami we arabonye izo nzozi ziramuhangayikishije, ntabwo ashoboye no gusinzira, ariko noneho Imana nayo nishima ko byongera bikamuva mu mutwe akabyibagirwa. Ariko kubera ko byari byamuteye ubwoba, kandi akaba azi ko afite abantu aho ngaho yita ngo bakomeye bashaka kumusobanurira ibintu byose, atereka none bahamagare baze kandi babimbwire, kandi nibatabimbwira ndabica n'ubu ntacyo baba bamaze. Hari ikibazo giye kuvuka, ni uko umwami w'uruko guhangayika kwe ndetse n'abandi bamusobanuriraga, ni ukuvuga ngo ibwami hose ahubwo habaye guhangayika, abantu bose bagize ikibazo kibakomereye. Reka turebe dukurikire ibyo byakurikiyeho. Ku murongo wa 7 baratubwira ngo bamusubiza ubwa kabiri bati umwami narotorere abagaragu be izo nzozi, natwe turazisobanura. Umwami arabasubiza ati menye rwose ko mushaka kubyirengagiza, kuko mubonye ko nzibagiwe. Ariko nimutamenyesha izo nzozi, mwese muzategekwa itegeko rimwe, kuko mwagiye umugambi wo kuza kubeshyera imbere yanjye, mukirengagiza ibyo mbabajije ngo muzacyana ayandi. Cyo nimumbwire izo nzozi, menye ko mushobora no kuzisobanura. Nuko abakarudaya basubiza imbere y'umwami icyarimwe bati nta muntu n'umwe wo mu isi wabasha kumenyesha umwami iryo jambo, kuko nta mwami cyangwa umutware cyangwa umutegeka wigeze gusobanuza umukonikoni wese cyangwa umupfumu cyangwa umukarudaya bene iryo jambo. Icyo umwami aduhatiraho kiraruhije, kandi nta wundi wabasha kucyerekana imbere y'umwami keretse imana zitabana n'abafite imibiri. Ahangaha tubonye turabona kubona iki? Abangaba nabwo beruriye umwami, baravuga ati koko ibyo ntabwo twabishobora. Ariko noneho baravuga ngo kereka ngo imana zitabana n'abantu bafite imibiri. Nabo ubwabo barumva ko nabo bafite ikintu cyo kumva yuko nabo hari aho ubushobozi bwabo bugarukira, aho ariko ko aho ubushobozi bwabo bugarukira hari imana ngo zitabana n'abantu. Izo mana zikaba zabisobanura, uretse ko hangenda bashaka yenda niba byari kubyirengagiza cyangwa se nabo kutari kubimenya, bagomba kuvuga bati hariho imana itabana n'abafite imibiri, ahubwo iyo mana ikaba ariyo yashobora kubisobanura. Nabo ubwabo barabyemereye. Reka noneho turebe igikurikiyeho. Ni uko noneho umwami mu kurakara kwe yavuze ati reka ahita aca iteka. Nicyo cyatumye umwami abarakarira, nicyo cyatumye umwami abarakarira uburakari bukabije, ahera ko ategeka kurimbura abanyabwenge b'i Babuloni bose. Nuko ingoma ijya ku nama ngo abanyabwenge bicwe, bajya gushaka Daniyeli na bagenzi be ngo nabo baze kugira ngo bashe bicwa nabo. Ariko Daniyeli asubiza ariyo cy'umutware w'abasirikari barinda umwami ubwenge no kwitonda, abasubizanya ubwenge no kwitonda. Uwo niwe wari ugiye kwica abanyabwenge b'i Babuloni.
Ariyoki umutware w'umwami ati ni iki gitumye habaho itegeko ry'ikubagahu rivuye ku mwami? Nuko Ariyoki abisobanurira Daniyeli. Icyo gihe muri abo ngabo babwirwaga icyo gihe Daniyeli ntabwo yari ahari, ariko ubwo noneho kubera ko n'ubundi baravuze ko bose bagomba kwicwa, abari bari aho ngaho n'abatari bahari bose bagomba kuzanwa bakicwa. Noneho bumva ko ubwo yaraje kumutwara, undi ati yarakose buri gihe gituma umwami aturakarira bimeze bityo, numva noneho umutwara agiye kumusobanurira. Daniyeli ahera ko asanga umwami amusaba umunsi ngo azamumenyeshe ibyo yibaza, ibyo yabazaga. Noneho ku gice cyaho ku murongo wa 12 wa 7 nako tugiye kubona ukuntu ya Daniyeli yasobanuye izo nzozi. Nuko arihuta ajyana Daniyeli ku mwami, aramubwira ati mbonye umugabo wo mu bantu b'abanyagano b'abayuda arabwira umwami inzozi ze. Umwami ahindukira Daniyeli wahimbwe Beluteshazari, aramubaza ati mbega urambwira inzozi neretswe n'icyo zisobanura? Daniyeli asubiza umwami ati ibyo bihishwe umwami yasobanuzaga nta banyabwenge babasha kubimenyesha umwami, cyangwa abapfumu, cyangwa abakonikoni, cyangwa abacunyi, ariko mu ijuru hariho Imana ihishura ibihishwe, kandi niyo yeretse umwami Nebukadineza ibizaba mu bihe bizaza. Nawe noneho Daniyeli nawe ari kuvuga, agenda yunze muri rya magambo yabo, uretse ko abandi bavuga ngo ni Imana zitabana n'abantu, ariko noneho Daniyeli arabahamirije ababwiye ko ngo mu ijuru hariho Imana ihishura ibihishwe, kandi niyo yeretse umwami Nebukadineza ibizaba mu bihe bizaza. Ahangaha hari akantu bari 90 nsimbutse gatoya, mwayisomye cyangwa muzaza kongera mukayisomera neza. Nuko igihe Daniyeli yari afashe akanya kugira ngo ajye kuzashaka kugira abwira umwami ati mu nyongerere igihe nzagaruka kubibasobanurira, yari yatse icyo gihe. Nuko icyo gihe yafashe nuko yagize umwanya wo kugira gute, yahamagaye babagenzi be batatu, baragera noneho bafata umwanya wo gusenga. Noneho Daniyeli Imana izo nzozi zirazimusobanurira. Imaze kuzimusobanura nibwo nawe yahaye ishimwe Imana cyane, avuga ati Imana ugize neza kuba udusobanurira. Ibyo rero bituma noneho avuga ati ngiye kujya kubisobanura. Inzozi noneho z'umwami rero zitangwa, inzozi z'ibyo werekewe ku gisasiro n'ibyo ibi uwo Daniyeli agiye kumusobanurira. Nuko ibyawe nyagasani watekerezaga uryamye ibizaba mu gihe kizaza, ihishura ibihishwe niyo yakubwiye ibizaba. Kandi ngewe ubwanjye ibyo bihishwe sinabihishuriwe nuko ndi umunyabwenge kuruta umuntu wese uriho, ahubwo ni ukugira ngo umwami amenyeshwe iby'inzozi ze, amenye n'iby'umutima we wibwiraga. Nuko nyagasani wabonye igishushanyo kinini, kandi icyo gishushanyo cyari kinini cyane, kirabagirana cyane, cyari kiguhagaze imbere, kandi ishusho yacyo ikaba yari iteye ubwoba. Murumva ukuntu Imana mu bushake bwayo kugira umwami urumva ukuntu yagombye ko ari gutega amatwi. Tugerageze gutekereza ukoresheje imizi. Urumva ukuntu yagombye ko ari gutega amatwi, ari kuvuga ati aho umuntu ari kumbwira ibyo nuko nanjye nuko nguko ndi kubibona. Ubwo ni ukuvuga ubwenge bwe buri kugaruka, ari kubibona byose uko biri. Noneho ku murongo nuko icyo gishushanyo umutwe wacyo wari zahabu nziza, kandi igituza cyacyo n'amaboko yacyo byari ifeza, inda n'ibibero byacyo byari imiringa, amaguru yacyo yari ibyuma, n'ibirenge byacyo byari igice cy'ibyuma n'ikibumba. Urabyitegereza ugeze aho ibuye ryaziye ritarimbuwe n'intoki, ryikubita ku birenge by'icyo
igishushanyo by'ibyuma n'ibumba birabimenagura. Nuko icyuma n'ibumba n'umuringa n'ifeza n'izahabu bihera ko bimenagurikira rimwe, bihinduka nk'umurama w'aho bahurira mu cyi, bitumurwa n'umuyaga, ntibyagira ishyikizo, maze iryo buye ryakubise icyo gishushanyo rihinduka umusozi munini, rirangiza isi yose. Iki gishushanyo twibuke yuko ubwo twari tumubonye mu mwanya ko ngo Imana yeretse umwami ibigiye kuzaba. Muri icyo gishushanyo tubonye ko ngo cyari gifite ibice bine, umutwe wari zahabu, noneho umutwe wari zahabu nziza cyane, noneho hari igituza nanone gifite ukwacyo, nayo gifite ukwacyo kiri cyo cyane, igituza n'amaboko byo bikaba bikozwe mu ifeza, inda n'ibibere byacyo bikaba byari umuringa, noneho amaguru yakaba ari icyuma, ariko icyo cyuma kigakomeza cyagera ku birenge hakazaho n'ibumba. Ni ukuvuga ngo ku birenge hari icyuma n'ibumba. Icyo gishushanyo cyacu gihagaze aho ngaho, noneho ngo akazi ibuye ibuye rikaza rigakubita icyo cyose kikagira kikarimbuka. Iryo buye kandi ntabwo ari intoki z'abantu zaba rikozeho. Noneho ngo ibyo noneho bikongera bikarimbuka cyose kikamera nk'umurama uri guhuha n'umuyaga mu mpeshyi cyangwa ahandi igihe bari guhura amasaka, ukuntu umurama uhuha n'umuyaga ukagenda. Kandi noneho ngo iryo buye ngo ryakubise icyo gishushanyo rigahinduka umusozi munini, bikarangiza isi yose. Ubwo turi kubona ukuntu ibintu bigiye kugenda bikurikirana. Nyuma y'icyo gishushanyo hari iryo buye rigomba kuza rigakubita umusozi, none rigahinduka umusozi munini, rikarangiza isi yose. Reka noneho ubusobanuro bw'izo nzozi ku murongo wa 36, nuko izo nzozi, izo nizo nzozi, kandi turasobanurira impamvu zazo aha imbere y'umwami. Nuko wowe Nyagasani uri umwami w'abami, Imana yo mu ijuru yaguhaye ubwami n'ubushobozi n'imbaraga n'icyubahiro. Yaguhaye n'inyamaswa zo mu gasozi n'ibisiga byo mu kirere by'aho abantu baba hose, ibishyira mu kuboko kwawe ngo ubitegeke byose. Nuko Nyagasani, wa mutwe w'izahabu ni wowe, kandi uzakurikirwa n'ubundi bwami budahwanije n'ubwawe gukomera, kandi hazaba ubundi bwami bwa gatatu bw'imiringa butegeke isi yose. Ariko ubwami bwa kane buzakomera nk'icyuma, kuko ibyuma ari byo bimenagura ibintu byose bikabijanjagura. Kandi nk'uko ibyuma bimenagura ibintu byose, niko ubwo bwami buzamenagura bukajanjagura gutyo. Muri ubu busobanuro turi kubona yuko turi kuva ku izahabu ni y'agaciro kenshi kandi niko ikomeye, turi kugera tugana izahabu, ifeza, umuringa, noneho tukagera kuri kiriya cyuma, tukagera n'uwo bw'icyuma kiba kivanze n'ibumba. Ni ukuvuga ngo niho aha ngaha turi kubona ko ngo aba bami bose ko bagenda bakurikiraho n'ubundi bazaba bafite imbaraga nkeya bigereranije n'icyo cya Babuloni.
cyane Nebukadineza. Ku murongo wa 41, kandi nk'uko wabonye ibirenge n'amano ari igice cy'ibumba ry'umubumbyi n'igice cy'ibyuma, niko ubwo bwami buzigabanyamo, ariko muri bwo hazaba gukomera nk'ibyuma, nk'uko wabonye ibyuma bivanzwemo n'ibumba. Kandi nk'uko amano yari igice cy'ibyuma n'igice cy'ibumba, niko ubwo bwami buzamera. Igice cyabwo kimwe kizaba gikomeye, ikindi kidakomeye. Kandi nk'uko wabonye ibyuma bivanzwemo n'ibumba, niko bazabivanga n'urubyaro rw'abantu, ariko ntibazafatana nk'uko ibyuma bitazavanga n'ibumba. Nuko ku ngoma z'abo bami Imana yo mu ijuru izimika ubundi bwami butazarimbuka iteka ryose, kandi ubutware bwabwo ntibuzazungurwa n'irindi shyanga, ahubwo buzamenagura ubwo bwami bwose bukabutsembeho, kandi buzahoraho iteka ryose. Uko wabonye ibuye ryavuye ku musozi ritarimbuwe n'intoki, rikamenagura ibyuma n'imiringa n'ibumba n'ifeza n'izahabu, niko Imana ikomeye yahishuriye umwami ibizaba mu bihe bizaza, kandi izo nzozi ni iz'ukuri, no gusobanurwa kwazo ntiguhinyurwa. Ngibyo cya kibumbano cyacu twabonye, cyangwa cya gishushanyo muri tweretse ibyo twabonye ko ari abami, ngo ubwami buzagenda bukurikirana, Babuloni ikavaho igasimburwa n'ubundi bwami, ubwo bwami nabwo bugasimburwa n'ubundi bwami, noneho hakajya ku bwami bwa kane aribwo bwa nyuma, ariko ubwami bwa kane ngo bukazigabanyamo. Muri uku kwigabanyamo noneho ngo hakaboneka ayo mami nanone, muri icyo gihe ubwo bwami buzaba barigabanyijemo, niho nyuma yaho hazaza ryabuye rizakubita, kandi ntawe uzarisimbura, ryo rizategeka isi yose, niryo rizakutegeka kurinda noneho rizakomeza ubutegetsi bw'igihe cyose, ubwo ntawe uzabusimbura. Nibwira ko muri ya marenga twagiye tubona twiga byerekeranye n'iriya nzira y'agakiza, tukabona iherezo ryayo. Ahangaha naho tumaze kubona ishusho ngari. Ubwo ngo twabonye ko ngo Daniyeli igice cya 2 ari urufatiro rw'ubuhanuzi bw'igihe. Murabona ko tubonye amami ane agiye kuzakurikirana, ubwami amami ane agiye kuzakurikira, ingoma z'abami bane bagiye kuzakurikirana, bazategeke isi yose ikarindiranye, noneho ukagera ubwo kuri ingoma ya 4 izigabanyamo. Ubusobanuro ntabwo tugiye tubureba aka kanya, ariko tuzabona nabwo mu gihe kizakurikiraho. Ubwo nuko turabona ko muri uwo mwaka wa 606 Imana nyine ubwo ihawe ivuze ko zaboneka ingoma yariho n'ingoma y'i Babuloni, ariko noneho tuvuga ko hari ubundi bwami bwa kabiri buzaza, ubwo bwami bwa gatatu nanone bukazaza, hakaza n'ubwami bwa 4, noneho nyuma yaho hakaboneka ubwo bwami buzahora iteka ryose, ari ubwami bwo mu ijuru. Ni ukuvuga ngo ubu ngubu aya ni amateka tugomba gusuzuma, tukareba niba amateka yarabaye. Aya tuzareba niba koko ubwo bwami nyuma ya Babuloni harabonetseho buriya bwami bwa 2, hakabona ubwa 3, hakabona ubwa 4, ariko ubundi abamenyera amateka batubwira les grandes empires, les 4 grandes empires nyine zabayeho n'ubundi. Ubwo tuzabona ubusobanuro igihe cyabyo nikigera, reka no gushaka kubyihutiraho cyane, ahubwo turekera ahangaha. Ubwo tubonye igishushanyo cyacu tubonye kitweretse ukuntu ubwami bugiye kuzakurikirana isi ikarinda irangira. Mureke rero dushyireho tuba duhagarikiye ahangaha, tuba duhagarikiye kuri iyi ngingo. Ibindi tuzabireba kuri igice kizakurikiraho,
ariko mbere y'uko turasoza reka turebe imirongo indi ikurikiyeho nanone kuba itwereka ukuntu umwami byamugendekeye bitakimara kubisobanukirwa kuko ni naho igice kirangirira. Twibuke yuko bapfumu be bose abanyabwenge bose yari afite aho ngaho bari bamubwiye ko uretse ngo imana zitabana n'abantu nizo gushobora kuba zakora ibyo ati kubyo kutubwira rwose twebwe biratugoye ntabwo twabishobora. Na Daniel nawe agiye kuza aramubwira ati aturetse imana iyo ishobora kuba yahishura ibintu nta wundi ushobora kuba yabisobanura. Nuko umwami Nebukadinezari ku murongo wa 60 ahera ko yikubita hasi yubamye aramya Daniel, ategeka ko bamutambira ibitambo bakamwosereza imibavu. Nuko umwami abwira Daniel ati nukuri imana yanyu niyo mana nyamana, ni umwami w'abami kandi niyo ihishura ibihishwe, kuko ishoboye guhishura ibyo byahishwe. Nuko umwami ahera ko akuza Daniel, amugororera ingororano nyinshi zikomeye, amuha gutwara igihugu cyose cy'i Babuloni no kuba umutware mukuru w'abanyabwenge bose b'i Babuloni. Maze Daniel asabira Saduraka na Meshaki na Abedenego ubutware bw'igihugu cy'i Babuloni. Umwami arabubaha, ariko Daniel we aguma ibwami. Ngizo izo ngororano zihawe abo bandi bagenzi bari kumwe na Daniel, ariko ntabwo aricyo tureba cyane, ahubwo igihe gifite agaciro gakomeye n'ukuntu umwami Nebukadineza yubashye imana ya Isirayeli, imana ya Daniel, imana ya Aburahamu, imana ya Isaka, yayikubita imbere rwose, yubaha imana, agira umwanya bw'ubutumwa bw'amarayika wa mbere, igihe cyo kubaha imana no kwihimbaza. Yaba twabonaga neza uburemere bw'ibi bintu, murumva ko Nebukadineza yari umwami w'abami. Ntabwo ari uko yari afite, ntabwo ari ikibazo cy'ubukene, ntacyo yari akeneye kindi, ntabwo ari uko ari umunyacyubahiro gikeya, ariko urumva ko yikubise hasi. Iyo imana yagendereye umuntu nta kuntu utakwikubita hasi. Ariko murumva ko uburyo imana yamugendera yarabanje imuha cyakiro kugira ngo intekerezo ze azigeraho aziganishe mu gutekereza neza, yibaze icyo ari cyo wari. Imana ngo iyo tugendere reka twohereza imbaraga z'umwuka kugira ngo nanone zitwereke yuko hari ikitagenda, ndetse ngo rimwe na rimwe hari igihe biba mu byago byacu cyangwa se mu makuba dushobora guhura nayo, ngo kugira ngo twongere twitekerezeho tubone ko turi ubusa, ko ntacyo dushoboye. Ahangaha umwami yikubise hasi kuko abona ko ibyo yibwiraga byose koko ntacyo bibaza. None ahangaha bwamaze kwerekwa yuko ukuntu ubwami bazakurikiranaho, ubwo ni ukuvuga ko yagombye guhita abishyira mu ntekerezo akavuga ati koko iby'Imana yavuze ni ukuri. Kumenya ukuri no gushyira ibintu mu bikorwa ni ibintu bibiri bitandukanye. Tuzabibona yenda mushatse mwahita rwose munakomeza ko nyumva iyo nazabibonye muri make, ariko mushatse mwahita mukomeza mukareba ku gice cya 3 ko byagenze, kuko ibikurikiye byose rwose birumvikanye, nta mana neza arimo ni kimwe n'uko n'igice cya 2 nanone nacyo nta bindi busobanuro bundi bukomeye, byose birabona ko ari bisobanutse ku buryo buri wese nawe yabisoma akabyumvira. Kandi nk'uko nababwiye nanone, murabona ko ahangaha tubonye iyo shusho y'ubwo butumwa, yuko Imana ngo iri kwereka abantu ukuntu isi igiye kurinda isi irangira. Ibyo tubanza kubisomera ahangaha. None twari twabonye ko no mu byahishuwe nanone naho Imana yahishuriye Yesu ibigiye kuba kugira ngo abibwire imbata ze, abereke ibigiye kuzaba. Murabona ko kwirengagiza ubuhanuzi buriya twabonye biriya kuri karate 843
bariya abaporo bariya bitwa ngo abaporo banze bariya bavuga ngo banze inyigisho z'i Roma, kuvuga ngo abaprotestani abo bahakanaga inyigisho z'ibinyoma z'i Roma, bo noneho nabo bo baravuze bati ntabwo dushobora kwemera gushaka gusobanukirwa n'aho turi kugana. Ni ukuvuga ngo bagiye kubaho bw'impumyi ku buryo bw'ibyerekeye n'ibintu bizaba. Abo ngabo noneho bafashe n'ishyaka ryo kubuza abantu kugira gute kubaha Imana no kuyihimbaza. Yaba twameraga nk'ubu Nebukadineza natwe tukumva ko ducitse intege koko ku byo twibwira ko burya nta kamaro ntaho bishingiye, ahubwo tugaca bugufi nk'ubu Nebukadineza tukemera ko tukubaha Imana tukayihimbaza. Ngiki ubutumwa bw'amarayika wa mbere cyo mumarana nuko bukubita abantu hasi bagakubita ibipfukamiro hasi nk'uko kwa Daniyeli nako nk'uko kwa Nebukadineza, bakubaha Imana bakemera kuvuga ngo Imana iri mu ijuru niyo yonyine ishobora kuba igenga ibi byose tubifite hano kuri iyi si, bakayiha icyubahiro bakayihimbaza. Mureke rero twumve uburemere bwa buriya butumwa, noneho tuzabukomezaho bumenye biri imbere. Imana igumye ko hafi kandi bakomeze ibyo mbasabira mu izina ry'umwami wacu Yesu, amen. Mureke rero durangize dushimira Imana ku bw'uburinzi bukomeye. Ubwo iki kigo tuzagikomerezaho dushaka gusobanukirwa noneho na bariya bami bazakurikirana, ko twari tuzi ko gusa ari igihe cya Babuloni, nta busobanuro bundi duhawe batubwira ngo urugamba uzakurikiraho n'ubu, ariko tuzabibona uko umucyo uzagenda urushaho kugenda tuwubona ko twigira imbere. Data wa twese uri mu ijuru, wowe uhishura ibihishwe ukagaragariza abagaragu bawe ibyenda kubaho, kugira ngo ndetse n'abamwami bashobore gusobanurira abandi. Turabigushimira Data kuko urukundo rwawe nta rutarondoreka, kandi impuhwe n'imbabazi uzitugira twese, kugira ngo n'abari bararongotanye muri by'iyi si badasobanukiwe n'ijambo ryawe Mwami, kuko wubaha umwanya wo kugira ngo nanone twese tuzi imbere y'ubwiza bwawe tukubahe kandi tuguhe icyubahiro, tukugarukire utwereke tuyobore mu nzira. Turakwinginga buri jambo ryawe Mwami, iri jambo rikomeye ryafashije Nebukadineza ryo kumutuma intekerezo ze zireba ibyo mu ijuru. Data ndakwinginga kugira ngo natwe tukubahe tuguhimbaze, dutekereze nuko ibihe biri imbere byacu bizaba bimeze. Ndagusabira Mwami nk'umwana w'umuntu, nawe ibyo babona byose byatugirira umumaro, cyane cyane aba bene Data bakurikirije ibyigwa byo utanga mu gihe nk'ibi. Data ubafashe ugumye kubakomeza, bashikame n'abafata umwanzuro ku bw'ubugingo bwabo n'ubw'ababo, kandi natwe muri byose Data ugumye kutuba hafi kandi tuyobore mu izina ry'umwami wacu Yesu, musaba mwinginga, amen. Mwe rero mwari muri kunkurikira aka kanya, turangirije ahangaha nk'uko nimbabwiye, ngo tuzakomeza